218，我的信用卡找不到了，你再好好找找。219，我找遍了家里、办公室都没有，真奇怪。220，你家的车库找过了吗？找过了。221，除了信用卡，你还丢了什么？我的包丢了，幸好我的身份证没丢。222，有身份证就好了，可以重新申请一张信用卡。对。223，卡上大概有多少钱？不多，也就几千块吧。224，补办信用卡要多长时间？一个星期以后来取。218，我的信用卡找不到了，你再好好找找。219，我找遍了家里、办公室都没有，真奇怪。220，你家的车库找过了吗？找过了。221，除了信用卡，你还丢了什么？我的包丢了，幸好我的身份证没丢。222，有身份证就好了，可以重新申请一张信用卡。对。223，卡上大概有多少钱？不多，也就几千块吧。224，补办信用卡要多长时间？一个星期以后来取。 Gusobanura ko wabuze ibintu. Ikarita yanjye ya banki nayibuze. Komeza uyishake witonze. Nashakiye mu rugo, mu biro byanjye hose nayibuze. Ntibisanzwe. Wagerageje gushakira aho uparika imodoka yawe? Nahashakiye. Uretse ikarita yawe ya banki, hari ikindi waba watakaje? Natakaje igikapu cyanjye, ariko kubw'amahirwe sinatakaje indangamuntu. Niba ufite indangamuntu ni byiza, kuko wakongera ugasaba ko baguha indi karita ya banki bundi bushya. Yego. Ugereranyije ku ikarita yawe hariho nk'amafaranga angahe? Ntabwo ari menshi, ni ibihumbi bikeya by'amayuweni. Bifata igihe kingana iki kongera gusaba ikarita nshyashya? Nihashira icyumweru uzaze kuyifata.